Ubu rero muzi ko mwari munyemeje. Umva ubu ngubu noneho pata na ruge ntabwo nzahava. Ndababonye. Dore ubwo se urageze? Nari nsohotse. Wari usohotse ujya hehe? Hanze hariya. Hanze. Navuze ngo shira nta n'isoni. Ubwo rero mwari muzi ko munyemeje. Ndi se ugarutse aha ngaha gukora iki? Gukora iki? Nabura nza gukora iki? Va mu nzira. Vaho. Ese ubundi ubu ngubu winjiye aha ngaha ujya hehe? Noneho uyu munsi. Guhera uyu munsi ntawe nzongera kuhava na rimwe. Ariko ngiye gusasa ndyame urumva kuhava ikosa. Aha se ni kwa muganga baryama? Kwa muganga. Va mu nzira ahubwo. Vaho. Asoni. Ndabona birashanse mwatangiye neza. Ndashaka ko nimuva muri pause muza mugakora hari ahantu neza, ejo ndashaka ko hazaba humye. Okay, mbaye pause mugende mujye muri pause, ariko nimugaruka kari akantu muze kugaponda neza, hanyuma ejo ndashaka ko hazaba humye, hanyuma noneho cya gikwa cyacu tukizamure neza. Birumvikana? Ewa ejo gahunda uzatwongeza? Nta kibazo nzabongera. Kabisa. Uyu munsi mwakoresheje imbaraga nyinshi ariko wamvunishije. Mwebwe muvuye mu kazi ka none murimo muransakuriza. Wanishyizeho bya binyobwa. Coronavirus. Ahubwo bikababwira kugera ku iterambere wana. Turabona ukeye mwana wakubiseho na direde. Ibi ni ibibazo, dore buri kibazo cyagafashe kimaze no gutera imbere. Nateye inyuma mani, wewe washaka umugore ugatera imbere. Ahubwo se gaposho kuvuga ni ugutaruka. Ko cyagiye twasize mu rugo ari induru tukirukanka wa mugore wawe wagarutse byagenze gute? Ubwoba bwanyu sha ni nka jetiri nyine tu. Byagenze gute se? Uzi ibintu byabaye? Yaravuze ngo arashashe ntago azongera kuhava kereka isi irangiye. Ye? Kereka isi irangiye. Arasasa neza neza amatora. Ahubwo nabuze undi mupango umwe bwarabazi. Uraryama? Uraryama? Reka reka. Yewe rero icyo gisura cyawe arakizi, iki gisura arakizi, iki gisura arakizi, ni ukuvuga ngo urumva njye nafashe umupangu w'uko nzamutuma guhaha nemera muha yanjye magana angahe oya nk'igihumbi. Aha. Mpite mbahamagara muzabe hafi. Muhite munyimura agiye mite nico make. Hakoze umaze kumenya ubwenge. Maze kandi nasinzira. Ahubwo umva umaze kugira ubwenge. Ahahira hariya tuzanyura. Ahahira? Ahahira muri biriya bice. Aha ngaha duturutse. Tuzahita tunyura gutyo. Twita twicomokera nazamenye n'igihe nagende. Ubwo nyine gahunda niyo ngiyo wowe uzatubwira ni hafi kuri phone hafi. Baturi tayari. Kuri misiyo turarambere. Abundi nariyakiriye. Nta kundi nyina nuko tu. Bani guhezagire. Ha, ubu noneho saa sita tugiye kujya turya. Ariko nyine tuzajya turya bikeya. Ninjoro nibwo tuzajya duhaha. Kiragenda uhahe. Suhahira kuri la butike iri hariya. Niho ndi bujye guhaha. Okay. Genda uhahe noneho uze dute duteka. Amakara yarahari ntuyibago. Amakara arimo. Genda. Unyura hano uhita utambika hirya uhita ugera. Suhaze. Ndahita ngenda hano. Genda uhahe. Genda uhahe kabisa. Kanze mbahamagare. Ntabwo njya guhahirayo. Ndabihinduye. Uyu munsi nizere ko nta kazi mwagiyemo, tugiye gukora akazi gakomeye. Agiye guhaha ahubwo mubanguke mu munota umwe muba muhageze itatu duhita twiyanura. Nta bindi mubanguka ahubwo atansanga hano. Reka nze mbe mbirunda, reka nze mbe mbirunda. Ndamusigira ishuka sha. Ndamusigira ishuka. Gaposho. Oya musanze niteguye ahubwo mwinani. Zana vuba vuba. Nose kutana bishyize muri bar. Nibagiwe n'uburoso bwe ndamusigira ishuka yonyine. Yizana byose. Reba hariya. Imana amasaha yagiye. Aka gafone nako gatwara. Nayo ndahicucu. N'uburoso. Murajyana dusange mu nzu. Wapi yagiye guhaha hariya mani tunyera ahubwo. Yagiye guhaha. Tanguka mama. Ahubwo none usigaye warasaze.